Mwiriwe neza, nishimiye kubakira mu kiganiro La Soir. Mu kiganiro tumaze kumenyera gitandukanye nimugoroba, tukagira meditation ku ijambo ry'Imana, tukumva icyo Kristo Yesu adushaka. Nyemere tutangire dusenga. Turagushimiye Imana nziza, tugushimiye neza n'ukuntu dukunda, tugushimiye n'umwanya uduhaye wo kumva ijambo ryawe. Usuka umwuka wera hagati muri twebwe, uduhe kumvira ijambo ryawe kugira ngo riduhindure, dukore ibyo ushaka. Ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Muri kano kanya mu ijambo nateguye ni ijambo riri muri Matayo ibice 21, umurongo waho ni uwa 18. Munyemere tuwusome. Umutwe waho uravuga ngo Yesu avuma igiti cyitwa umutini. Dusome mu izina rya Yesu. Bukeye bwaho mu gitondo kare asubira mu murwa arasonza, abona umutini iruhande rw'inzira, arawegera asanga utariho imbuto keretse ibibabi gusa. Arababwira ati, ntukene imbuto iteka ryose. Muri ako kanya uruma. Amen. Iri jambo nifuje ko dusangira kuri uno munsi mu murongo ni 20, umurongo wa 18 n'uwa 19, ngo tugire umwanya wo kwitekerezaho ubuzima tubayeho ariko tubuhuza n'iki giti cy'umutini. Ndimo nsoma iri jambo, natekereje ngo kuki Yesu Kristo yaduha ikigereranyo cy'igiti cy'umutini cyangwa se ku mbuto. Yesu yarimo agenda arasonza. We mu gusonza yaje kumva ashaka icyo kurya, abona igiti. Igiti cy'umutini nibwira ko wenda mu mvugo tumenyereye igiti cy'imbuto. Nibwira ko kandi yarashakaga za mbuto umuntu atirirwa atara. Nibwira ko ataragiye kureba avoka cyangwa ataragiye kureba izindi mbuto zisaba ko kuzitara, ahubwo nibwira ko ari nk'amapera, amacunga, ibintu nk'ibyo cyangwa se imyembe. Ariko ikintu kimwe cyamutangaje ni ukuntu igiti cyari kimeze neza, gifite ibibabi byinshi, gifite uruti runini, ariko arangije asanga nta kintu na kimwe kiriho. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo arangije arakivuma ngo ntukongere kwera ukundi. Imana itugirire neza. Tenkeze navuze ngo Kristo Yesu aratubona gute? Wowe arakubona gute? Njyewe arambona gute? Ese ntiwasanga Kristo Yesu atubona tumeze nk'igiti gifite ibibabi byinshi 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 ariko nta mbuto? Ese ntabwo wasanga Kristo Yesu atubona nka ya ngunguru nini isakuza cyane ariko nta kintu kirimo? Ese ntiwasanga tubona nk'aho tubyibushye rwose, tugize dufite itoto, ariko utubona akaba nta kintu aturyaho cyangwa se nta mbuto abona? Imana itugirire neza. Soma, nibaje kuki Kristo Yesu ikigereranyo cye agitanga ku mbuto, ntagitange ku mababi, ntagitange ku mashami, ntagitange ku ruti, ntagitange ku mizi? Kandi tuzi ko igiti gifite ibice bitandukanye, nuko hari impamvu y'imbuto. Muranibuka yuko igihe Kristo yamubaza ngo ariko abantu tuzababwirwa n'iki? Abantu b'imanza bavuga ati muzababwirwa n'imbuto zabo. Bivuze ngo imbuto zifite icyo zivuze. Imbuto nzitekereza navuze ngo ni nka niwo musaruro wanyu mu muhinzi aba ategereje ku giti. Buri wese atera igiti ashaka imbuto. Nakwita ko ari nka end result cyangwa se cya kintu umuntu arota. Umuhinzi wese arota imbuto, kuvuga ngo igiti ibibabi byaza uruti rwaza iki, ibyo ni imbanzirizamushinga. Ariko imbuto zo nicyo kigamijwe, ikigamijwe. Imana itugirire neza. Wowe cyangwa se ngiye reka nivuge, ubuzima mbayeho undya cyangwa se uje kunshakaho imbuto arazibona? Uje kundebaho urubuto ruto rwose, reka dufate urubuto rw'umunezero. Aho twarimo tuganira, w'inshuti arambwira ngo kuki abakristo
usanga umukristo ashobora kubura imbuto y'umunezero kandi aricyo kintu Kristo cyoroshye atanga umunezero useka gusa turi kumva unanezerewe iyo ni imbuto Kristo atanga kuki uwo umukristo atajya anezerewe kandi iyo mbuto y'umunezero ari imbuto yoroshye Kristo atanga iyo ukimumenya akiguturamo urawugira mbese iyo mbuto abantu bayigusoromamo imbuto y'ibyiringiro uzasanga umukristo atagira abuze ibyiringiro anamutse Imana itugirire neza mbese imbuto turimo twera muri ino minsi zimeze gute se Kristo Yesu yaje ntabura imbuto akaba yavuga ngo natwe akaba yatuvuma Imana itugirire neza reka tugambirire niyo reflexion y'uno munsi tugambire kwera imbuto Kristo Yesu ashaka Imana yaguhamagaye mu muhamagaro utandukanye n'uw'abantu abo aribo bose niyo mwamuvukana Kristo Yesu yakuremye cyangwa se yaguhamagariye umuhamagaro uri special umuhamagaro utandukanye n'uwa mugenzi wawe reba muri uwo muhamagaro imbuto urimo wese nanjye nirebe imbuto ndimo nera muri uno munsi cyangwa se muri kino gihe kandi Kristo Yesu asaba ko imbuto twera zigumaho hari uvuga ngo nzavuga neza ndaha oya aho umuhamagaro guhamagara imbuto ugomba kuweramo izo mbuto zivumeho duhore twera igihe cyose ntikwiye kuba abapfapfa niba dufite amatabazi muribuka umugani w'amatabazi mureke amatabazi yacu ahore yaka mureke imbuto zacu zihore zaka zake ku kazi zake mu rugo aho nama habiri nabonye imbuto za Kristo Yesu zikunda kugora abantu kuzera kwera imbuto ku kazi za mbuto wera ukanazera no mu rugo aho ni ahantu abantu baba igihe kirekire kandi aho hantu Kristo Yesu ashaka abantu bahera imbuto cyane ku kazi twamara amasaha 9 cyangwa 10 mu rugo tukamara andi masaha agera ku 10 noneho kuva ku kazi no mu rugo harimo urundi andi masaha 2 cyangwa 4 ayo niyo Kristo Yesu arayashaka Imana yatugiriye neza ayo nayo Kristo ashaka ko weramo imbuto ku buryo aho kubonye hose abona urimo wera imbuto ashaka Imana yatugiriye neza muri kino gice rero tumaze gusoma ni igice cyo gusoma twitonze ko Kristo Yesu ijambo yenda gatanga cyangwa rifite icyo ashatse kuvuga twabonye ko imvugo yabaga ihwanisha cyangwa se igereranya imvugo ishushe igereranya ihwanisha izo mvugo zimeze cyo zirakomeye cyane abazi ibyaye na public speaking cyangwa kuvuga mu ruhame ni imvugo abantu bakunda kuvuga bitonze cyane imvugo zikomeye imvugo z'imbaraga kuko Kristo Yesu iyo agereranije n'igiti cy'umutini ababwiye abantu benshi ko bagomba kuzakigiraho kandi ibyo avuze bakabishyira ku buzima bwabo manshi mureke muno mugoroba tugire iyo reflexion kwera imbuto aho turi hose tuzerera abo duhura abari bo bose kuko Kristo Yesu ishusho yazaje kugusura ntabwo yaza mu ishusho y'ibikabyo ntabwo yaza mu ishusho yakaje kugusura ngo muri office ataza muri velvet yaza mu ishusho y'umuntu uciye bugufi rwose hasi uri hasi y'umukrina wandi ukora amasoko ariko uwo ngo dukwiye kumwerera imbuto ntabwo yaje nigirije amakote Kristo Yesu numva aje kunsura ataza nigirije amakote yaza aciye bugufi n'ibanga rikomeye cyane mureke twige kwera imbuto abantu bose kandi ibyo dukora byose Imana izabiduhembe muri uno mugoroba meditation uko ari imeze witekereze umanye nitekerezeho maze turebe imbuto turimo twera muri ino minsi munyemerere dusenge turagushimiye Imana nziza tugushimiye urukundo rwawe dukunda n'ineza yawe ushimira ijambo duhaye duhe kwera imbuto zikwiriye abihari ubane natwe siko umwuka wawe wera kugira dukore ibyo ushaka kugira ngo uzaza gutwara itorero natwe tuzabe mu baragwa w'ubwami bwawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen murakoze cyane mugire umugoroba mwiza